Apu, ubundi ibi bintu bafata bagashyira mu bitabo, babona byashoborwa na bangahe? Wenda abandi babishobora, ariko se jye nabishobozwa n'iki? Wenda abandi baba bariye, naho jye ibyanjye mbona ari Imana ibizi yonyine. Ariko se Imana ubundi ibaho? Ariko ye, imirimo yanyishe. Wowe usutamye hano, ese ubwo ni iki wacyana we? Iki cyana wagira ngo witwa ibyacyo cyarapfuye. Ariko si ubwo se wambwira wacyana we? Ariko se ubwo uri kumara iki? Ariko se ubwo uri kumpara iki koko? Ubwo se igihe navugiye ntabwo wanyumvaga washyano we? Va muri ibyo urimo ze nkwereka ibyo ukora. Gira vuba. Dore ni hariya. Nizere ko utari umunebwe. Niba uzi ko uri umunebwe, wihangane urebe ahandi ujya. Ndashaka ko uzamura iki kivi, kandi uramenye ntusibire umurima. Uramuka usibye, ntabwo nkwishyura kandi ndagusubirishamo. Reka nze ndebe ye. Yambwiye ko atari umunebwe, ubuse nasanga yarangije ra? Nahitamo ahandi akura, sinamwemera ko ataye iki gihe. Sinavuze ko uri umunebwe? Ariko ubu ni nkawe bite byawe? Waje kurira hano se? Waje kuneba umurimo umwaka mu biki? Mwagiye mureka kwanduranya. Mumbabarire rwose, boss. Bakorera mu biki? Niba waje gukora ni ugukora, naho ibyo kunebwa rero ntabwo nabyemera. Si uwanjye nabitabye. Ariko wa mukobwa we, igihe mba naguhamagariye ni ukuvuga ko uba utanyumvise koko? Rwose mbora ntabwo nari nabumvise. Urabuzwa iki? Wanyumva utasiba wiriwe umiragura imicanwa n'ibyayo utaruhuka. Rwose si iyo mpamvu, ndabubaha murabizi. Ntabwo nshaka kuzongera kukubona wambaye inkweto n'umunsi n'umwe. Kuva uyu munsi sinzongere kukubonana inkweto n'umunsi n'umwe. Sinzongeye kwambara izi nkweto? Kubera iki? None ko izo ufite zonyine, nzambara iki? Ariko ye, nakubwiye ngo sinzongere kukubona wambaye inkweto, zaba izo cyangwa n'izindi. Sinzongere kukubona wambaye inkweto. Kwamva imbere se ye. Ariko n'umugore asigaye avuga nabi. Numvise noneho ngo agiye kujya yirirwa yambaye ibirenge. Namubwira iki? Nashaka azambara ibiganza. Suwa, suwanjye, suwa, suwanjye, suwa. Ariko se Bobi, urashaka iki? Ndagushakaho iki mwana wa mama, ko nari nje kugusuhuza nkabasanze ntazi icyakubabaje? Reka nisubirire ku rubaraza nyine. Sha Bobi, rwose bimenye si imeze neza, gusa umbabarire. Ndabibona uko ufashwe muri uru rugo, gusa nawe ugira umutima ukomeye. Sha, si umutima ukomeye, ahubwo ni ukubura uko mbigenza. Ibi nari maze kubimenyera, none haje ibindi bishyashya.